Nanjye guhe ikaze udukwikira hano kuri Gringo TV Show. Nk'ibisanzwe nitwa Gringo. Tugira maze mubwire ko iyi ariyo channel imwe kumwe mu Rwanda yiyemeje gutangaza amakuru yizewe kandi y'ukuri. Niba ukunda ukuri rero nahanga wahageze kuri subscribe, tujye ubasha kubara natwe umunsi ku munsi hano kuri Gringo TV Show. Tudatinze rero umunsi wa none tugiye kureba ku nkuru y'umusore witwa Danny Nanone. Uyu ni umusore uzwi na bose umaze gukundwa, aho yari yavuye mu muziki bikaba ngombwa ko agaruka. Yari amaze igihe dore ko we asobanura ko yari agiye kwiga, gusa yaraje agira comeback nziza akora hits zirakundwa, akora amatayi pakora n'indi rwose ubona ko abantu bazishimiwe na kuko bagarutse binejeje abantu ku rwego rwo hejuru. Uyu munsi wa none rero harimo araca mu buzima butamworoheye, afite ibibazo bitandukanye, ubuzima bwe navuga ko busa naho buri habi bitewe n'ibibazo runaka arimo aracamo bitamworoheye. Umusore rero uyu munsi wa none ari kujya mu nzego z'umutekano bitewe na case ashinjwa, n'inzego z'umutekano ugasanga nazo zifite uburyo kiziri kugera icyo kibazo. Uyu musore rero icyo ashinjwa nta kindi bivuga ko yatandukanye n'umufasha we babyaranye, bityo rero bamutegeka kuba yatanga indezo, kandi iby'indezo mwese murabizi muzi uko biba bimeze. Uyu musore rero ni byinshi bimuvugwaho, ni byinshi bitangazamakuru bigenda bimuvugaho, gusa ukuri guhari nuko rwose ibintu bitamworoheye habe namba. Uyu munsi wa none ibintu byamubanye ibibazo. Nyuma y'igihe umuraperi Ntakiruti Mana Danny ari we wamamaye ku izina rya Danny Nanone ajyanwe mu nkiko n'uwo babyaranye, urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategetse uyu muhanzi gutanga indezo ndetse no kwiyandikishaho umwana. Mu cyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro mu rubanza rwapfundikiwe kuri uyu wa 21 Nyakanga 2023, Danny Nanone yategetswe byibura ko yajya atanga indezo y'100,000 bya buri kwezi. Ntago bimworoheye rwose, ntibyoroshye habe na gato. Ibi ngibi ni byo bita bigaragaza ko ari guca rwose mu matage, kuba habaho ibintu utabyiteguye just because ari unexpected. Bari ibintu bigoranye cyane, umuhanzi nawe ubwe rwose yaba shocked mu kumva ibi ngibi, kuko byasetinzwe nk'aho ari ibintu bidakuka bigomba kujya biraba buri kwezi. Rero ntibyoroshye, afite gukora amaboko mu mufuka ahubwo agakomeza akadutamo hits. Uyu muraperi kandi yategetswe kwiyandikishaho umwana mu irangamimerere. Urukiko rwategetse ko Danny Nanone yishyura amagarama y'urubanza angana n'10,000 by'amanyarwanda atayatanga, mu gihe akaba yakurwa mu bye na leta. Yaramutse yinangiye kuba yatanga rwose nta kindi giteganywa uretse kuba hari ibye byinshi runaka bitagenda neza cyane bitewe no gusuzugura amategeko. Danny Nanone rero yarukaga kwitaba urukiko ku itariki 29 Kamena mwaka 2023, yemera ko umwana ari uwe ndetse afite n'inyemezabwishyu z'uko ajya amwishyurira ishuri. Umugore wabyaranye n'uyu muhanzi Danny Nanone we yasabaga urukiko ko rwategeka uyu muraperi kwiyandikishaho umwana byibuze agatanga n'indezo y'150,000 by'amanyarwanda buri kwezi, hakiyongera n'amafaranga y'ishuri byibura 80,000, cyane cyane dore ko umwana yiga mu ishuri rihenze cyane, aho bishyura amafaranga 150,000. Gusa ubusabe bw'uyu mubyeyi ntago bwaje gukunda neza, dore ko bamutegetse ko azajya atanga byibuze 100,000 by'indezo. Urumva habayemo toleranse rwose, bamufashije ntago biba byoroshye amafaranga kwabona biba ridanje. Uyu munsi wa none tuzi uko bimeze, uko ubukungu buhagaze, ibijyanye n'iki byose. Ya thank you very much rwose, ibintu ndabona uko biri bimeze fresh. Ya uyu munsi wa none rero ngira mbabwire ko hari aho dusoje ikiganiro cyacu, mwakoze kubana natwe.